Muhanda ndabona nta n'abantu bibereyemo kwe. Sha, reka nicare hano nanjye ntegereze sha, reka nanjye nicare hano ntegereze umuswera. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Mwumeraho kimurenge kweri kweri. Ndamwumviraho kimurenge. You go. Wajya kureba chéri, ariko nisanga ari kumwe n'abandi bakobwa, ibintu mukorera Imana ibizi. Ahirwe nsange ari wenyine. Nta n'ababiri bibereyemo hino aha ngaha, baba mu kahe kavumo? Ndabona wa musozi utagira. Icunde gaceze, waramutse. Ihute ngufate, kangufate. Umva, umva, tuganire. He needs some milk. Ushaka kunyumva se? You go. You go. Ewa, ufusha mwana arancitse, ariko noneho unongera guhura nawe, umuhura nawe ndamuzitira, ndamuhita. Ali bobo. Wajye fa bidi na. Sha, wamfata noneho ndamuha nyina, ndamuhoye bite we? Urajyayo sha, urajyayo sha, ndamuha nyoko sha. Dey wise. He needs some milk. Woman. Ushaka kuvamo se? Uza we. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Reka ye. Ubwo walandika. Don't run! Murife! Murife, don't run! Certain questions. Ọwọ́ yóò ṣe university ní òun lẹ́kọ̀ọ́ yẹ. Èdè ẹ̀gbọ́n kúrò ní òbí. Kirancitse cyo gatsindwa, kirancitse rwose. Icyo ndi gukora n'icyo ndi bufate ndakica. Kanongere nsubire he? Kanongere nsubire ku cyapa sha. Hose ubundi uriya ari meza kabisa. Urura hose hose. Twe turashima Imana, dore dore. Twari tunaburanye bose, nta bari baragiye. Nasigaye baheza se? Hano hirya ku isoko gato. You go. Sha, dore abandi sha, noneho barabo, noneho menya ari abo muri Fakinisitani rwose. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Sha rwose. Kigitera. Babiwe ba. Abana rero. Salama grand frère. Salama se grand frère. Salama sister wanjye. Mwe muretse nyine tuganireho gakeya. Mwiza ariko. Kirabirarura, kirabirarura. Inkoni yawe. Aka ni akabando k'umusaza Broski. Shaka iki? Oya, mwe muretse, mwe muretse, mwe muretse. Sister, bimeze bite? Biragenda. Ushaka ko mumfasha iki? Umusazi umwe ureba. Umva se. Wasaze bro, wasaze. Sister ashaka kumfasha. Sister ashaka kumfasha ikibazo mfite. Wewe Ufashe ugiye. iki se? Ufashe iki? Wewe ugiye, hari ikibazo ashaka kumfasha. Ni mushiki wawe, nizi ndamusiga. Ndabibona murasa kweri. None se bite byawe? Ariko mwavukiye rimwe. Bite byawe? Ndi kubibona rwose. Vana icyo gikweto mu nzu umuntu. Reka Oya, mwemuretse, mwemuretse. Shaka icyo ariko, bro. Ushaka ko tuba Ngwino tuganire. turaganira iki nawe? Uryamana n'umuntu utagukunda. Ase bro, wagiye utuza man. Shaka iki? Bite byawe bibi? Tuza man, nigwiremo man. Shaka kugwamo iki se? Hano urabona uyu mwobo. Tuza se, ntaraguhisha hakiri kare man. Yego, ushaka Mvase. Tuza man, nivuyemo nigwire muri sister. Aha ntabwo ari Biba umwobo biri. mwana, bite byawe bibi? Eh? Bite byawe? Urumva udashaka kugwamo se? Ntabwo mbishaka. Shaka iki se? Shaka kugwa muri rudumbu. Shaka gutya niyo shaka no kurwana ariko. Ushaka ko nguhisha se man? Shaka iki? Eh? Bite byawe? Ubu ngiye kuguhisha, broski. Wowe ushaka gufata umukobwa ku ngufu. That's the question. Ɔwɔ sɛ university bi na wɔn na kɔ yɛ. Bro, wagiye witonda man. Sister. Basi nshaka sister man. Sister wa nyoko, wa nyoko bite? Ase man, aka gasemura kazi man. Ni akaso se? Shaka iki, bro? Bize bite? Witonde man. Witonde dukore. Witonde mwumve ikibazo mfite man. Sister, niba ugiye kumva ikibazo mfite. Ngafite ikibazo. Sister, nshaka kukikubwira nyine. Kimbwire, kimbwire, ndakumva. Ngwino tujye mu muhezo. Ntabwo ari ngombwa yuko tugenda. Cyumva bro wawe acyumva man. Nta kibazo wambwira kuko ni brother wanjye. Dey wise. You are a mumu man. Ushaka kutureka ngo duceho se? Ntabwo ushaka kutureka ngo duceho kweri kuko dushaka ubu ntabwo dufite Amasaha yawe. Ngiye se ubundi. Turimo turajya aho dushaka. Jya aho mushaka. Nubwo umutwaye, nubwo umutwaye nta kintu muramubwiye. Iwacu humura. Ariko n'ubundi nzamurabura man. Nta muzimu. Sister, ariko mva ariko. Sister. Ufite akavuyo bro. Aho uzajya kwivuza. Ariko sha. Sha, wowe kuki uriya mukobwa, kuki namubonye atari kumwe na bro wiwe sha? Sha, uriya musisita iyo nza gusanga atari kumwe na bro wiwe. Sha, twari kugwa miswi kweri. Eh, aka gasema rwose kambiye inyatsi. Eh, sha. Gasema kambereye inyatsi rwose. Utaza kuba uri kumwe na bro wawe sha, wari kureba ibikubaho rwose. Nsubire ku gasima kweri. Eh. Arankubise ibintu amwe ntabwo ubizi. Uwuhe musazi se? Ni umusazi wambaye ibikote, yambaye igikweto kinini ukuntu. Umwe wari haruguru bita Akajabagiro? Ahari ni uko yitwa, ariko arankubise ibyumve. Uwo nguwo nari naramubwiye ko mukundana, buriya niyo mpamvu. Wese niwe watumye akubita kumva. None se ubwo ko mutahise muciringa ngo Guciringa se waciringa n'umusazi? Aragukubise. Ugenda ujya kumunyereka. Ujya Ugenda kumunyereka ntaribi. Uwo mukobwa, uwo muhungu ndamwicariye ni Kajabagiro sha. Ni Kajabagiro, ni Kajabagiro niba. Ariko Ariko baherutse kumuha ibinini by'imiti, biterwa n'uko bigenda ibisazi. Nitugenda tugasanga yanyibagiwe akankubita, nawe ndakwishyura. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Mbese njyewe ngiye kwishyurira, bundi njyewe uramike. Nyine tugende ujye kumunyereka. Rega ntabwo Tugende. You go. Tugende nyine ujye Uwo musazi. kumunyereka. Abahagaze hariya. Abahagaze hariya. Agasima kanjye kabaye inyatsi kweri kweri. Sha, bavuga ngo jewe numva bavuga ngo amarundi arahera. Sha, nakasi nanjye ngiye guhera rwose. Kanongere ngaruke ku gasima. Eh, ubu noneho mvuye mu myitozo, noneho mbona ewana ndamuha nyina ewana. Eh, sha, ndabona nsicyazanye cya cyana cyancitse kweri kweri rwose, hano mbonekewe rwose. Ele ndabonekewe rwose. Nsigaye cya cyane cyancitse rwose. Uriya ni wa musazi se? Uriya niwe wa musazi nakubwiye wankubise. Agasubira. Umuranga wo muziranye. Uriya turaziranye. Muziranye kandi uziranye n'abasazi. Yora. Bimeze bite, bro? None se aho witwa? Wowe uziranye n'abasazi se noneho? We Nsuki, bimeze bite? Tudahaguruka ariko. Wagotewe ku gasi. Kumbu yankubise n'inshuti yawe. We Nsuki. Ari amahoro. Nkoya sha. We. Yewe. Ibintu ndi kubona ubu ni sinzi. Uba umeze neza ariko. Sha ndakubona. None iki cyane kikuriye se ko cyari cyancitse Bro, kare uziranye man? n'abasazi. Mbese n'umukobwa mwahoze kare mwirukanka? Nawe ubaye umusazi uziranye n'abasazi. Ukuntu yankubise yanyirukankanye. Amabuye yankubise kwaka. Urongeye kandi? Uno muhungu arakubabura. Ambabura se kubera iki? We Kumbi Nsuki. niwowe utuma nkubita wowe kandi umusaza wanjye. None se We Nsuki. ariko ntabwo nawe navuze ko mukundana. Niwe Sinzi impamvu rero waje Mbese njye n'imwite nkundana munakiriye. n'abasazi ugeze se ubimbwira njye? Kumbi ngo wantaje bo kwasi ntabizi. Uyu muhungu rero aragutsitsimura agumya wiraza i Nyanza. Iyo noyibeshye yongere kunkoraho. Ndavuga afite ineza y'igikoni mbaningi afite Ingana hano. kuriya se? Uyu Mbase. uyu nguyu ni umwe. Mba wowe. Noneho ugeze noneho Uyu afite utankoraho. icyo apfana na Tuza ngutere, tuza ngutere. Ntabwo we wantera. Umva se sister. Sibyo. Tuza ngutere. Uno musore afite icyo apfana n'umwe bise niba ari kari. Bari tazari se? Ehe. Mbese uyu ni umusazi rega. Ni ikiryango muri we. Kajabagiro rero. Salama rero ubwo wowe reka mubisigire musigire mukiri. Ntabwo nabyemera. Cyaza urakoze. Ntabwo nabyemera bro, ntabwo nabyemera. Mba tuza, tuza tukiya iyemere. Ariko ukuntu wankubise ndabyemera. Ubwo ntagiye kandi rero urituza. Mwe mukiringa izina. Buriya wari wirutse ujya hehe? Tuza. Icyo wandika. Tuza, tuza, tuza. Bro wawe yakumpaye. Yakumpaye, Ugomba guha yakumpaye. amahoro kikakurinda. Ntabwo ntera ntera. Tundi urantereza. Ndagutera ikintu cy'ikiyo. Ubuse se ugumva nababo wapi njye ntabwo. None se hari urupfu rurimo mazi? Oya, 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 ntabwo nabyemera. Reba bro nawe ukuntu. None turifuza ko bigenda gutya, turifuza ko Njye tubigenza ndashaka gutya. kwigenga. Nshaka kwigenga. None se hari akantu ufite mu mufuka basi ngo nkureke wigendere? Nta karimo. Kagaki. Nta mu mufuka wumva akantu karimo umpereze nikomereze. Sha nta kintu kirimo pe. Nta kintu kirimo. Koramo neza. Ikoreremo. Koramo wumve. Wowe wakwikoreyemo. Reka nkoremo numve. Reka nkoremo numve ko hari ikintu kiri mu mufuka. Uretse numve ko harimo ikintu kiri mu mufuka. Ese waretse ko navuye ngo ukore mu mufuka, navuye ngo nkore ku kibuno? Nandi kumva ibiri mu mufuka. Nta birimo rero. Iki cyane ariko kiranareba. Njye nkore wa musazi. Umva se, umva. Umva ducirinde. Ikindi se byirinda n'abasazi bye kare. Kiro rero. Ndabona wagigiye wiriye. Ndabona wagigiye wiriye. Wowe rero Mbese njyewe icyo waretse kunkoraho ibiki? usa nk'ugenda nyine wikomereza tugenda iwanyu Niko nyine. njye ndi kwitahira, Ntacyo njye ndi bitwaye. kwitahira. Reka nitahire, reka. Wahageze, wahageze. Bro, waje. Ishyano rirakwira rwose. Uyu munsi agasima kabaye inyatsi. Dey wise. You are a mumu man. Sister, ambuka neza nyine. Urakaza neza. Sawa. So urambwira ibiki? Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? None ibyo ndi bukubwire urabihakana se? Cut. Sister rero, ndumva ewana nshaka kuzakujyana aho bita mu Bugarama ku mashyuza, ukazasohoka amazi ashyushye ubunuka mu butaka. Aho bita ku mashyuza mu Bugarama urahazi? Meze bite sha? Wowe uranze wigize baritazari kuri no quartier yanjye. Bite byawe ubundi sha? Shaka kurwana nanjye? Sister wanjye. Segiye wahereye. Ako si bro wawe. Bite byawe? Amabuye se najemo. Ye, mutware dore nta nubwo muzi nakubeshya rwose. Twara, twara, twara. Ihute wowe ugatsindwa. Hano ari kukwica. Barata rero nkubwire rata. Iki cyaha cyari kituvana. Cyari kinatuvangiye ubundi kwera. None ikiriho rero. Maze noneho nanakubwiza ukuri. Umutima wanjye utera utekereza wowe. Ntanekereza yuko se ngenda kuza. Eh? Genda kuza. Aho nakuboneye umutima wahise utera utekereza Rero wowe. ntabwo nagutekereza. Nshaka kuzakujyana ku mashyuza. Ntabwo nenda kujyana nawe kuko Aho bita mu Bugarama. Aho ntabwo nenda kuba najyana nawe kuko ntabwo nagendana nawe. Ni ukuri. Aho uzi waba uri konsebye. Mana. Ntabwo nkunda umuntu usebye. Sister, urumva ntajemo neza. Wajemo neza mu biki? Wajemo neza mu biki? Urumva twa tuntu tw'udusazi ukuntu naturetse. Wabiretse. Ese gusara si ubushake bwawe? Twa tuntu tw'udusazi naturetse. N'ikimenyesha uranisarisha nta n'ubwo uri umusazi. Uranisarisha nta n'ubwo uri umusazi. Ya, uko biri kose abakurambere bankoreragamo bagiye. Bajya hehe? Kubera wowe kandi. Aho uzi bagiye bazanaga. Yes. Ntabwo bagenda nakubonye. Kubera iki? Mbese njyewe nibyo wabazanye? Sha, ariko mwana. Oya. Ariko mwana Ntunkore, oya ntunkore. Sha mwana. Ntunkore. Urateretse rwose. Oya ntunkore. Reba ariko ntunkore. Reka ndebe ariko sinkorera. Kureba iki se? Kureba iki? Cy'umwana arimo. Kati. Wanjye. Bose ku mashyuza ewana. Nzakujyanaho we wa kigabo. Ntabwo ari ejo bundi wankubitaguye none uri kwihengekana uyu mwana umubeshyabeshya ubusa. Umubeshyabeshya ubusa wigira umusazi. Wowe. Uraza ukabeshyabeshya abantu wigize umusazi warangiza ukaza udutimbagura none aba ngaba urancika. Mbese bigenze bite bro? Ni wowe ndimo ndabaza ninde se ninde ndabaza atari wowe. Urabeshyabeshya abantu ubwo uri umusazi uri umusazi nyabaki. None se ushaka ibintu byo kurwanya? Wayobye sha. Wayobye we peti yangu. Ntabwo ari cyaki. Tuza we. We peti. Wayobye. Kumanina. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say.